ahantu hose ngo imirimo yose nitwe tuyikora natwe tuziganje tuganze n'abakire ariko uzi n'ibindi reka mfate udukoko twanjye ndebe ko twatangiye gutera umwe yatangiye gutera reka nze ndebe we uratera ubu ngubu umaze kuremera reka mfate n'indi numve ko yatangiye nanjye ubu ngubu ndi hafi kuba miliyoneri umva ndi hafi kuba miliyoneri si byo kwirarira nk'ubu ngubu ngiye ikintu ngiye nshaka noneho rero bari abakire bose badusuzugura badukoresha imirimo batwikoreza sima badukoresha ibintu byose batumenesha beto bagira bati ntabwo nzabyemera ye nanjye nzigaragambya nta kuntu tuzahora mu cyiciro cy'abakene natwe tuzaranira gukira bajya bahora batubwira ibyo bishakiye ntabwo nabyemera bazahindure natwe badushyire mu cyiciro cy'abakire ibyo se bibaho reka naho byabaye naho mbizi ibintu bose baraduharira bakagira gute na gute ndabyanze nabo bajya babikora natwe turashaka kuzaba abakire nanjye njye ngenda mu modoka nk'iyo bagendamo ugasanga ngira ngo barimo baracugusa amada yabo muri bare nanjye nzayijyana y'inda yanjye muri bare mwe byeri na mitsingi